iri mu nyubako igiye kwaguka kandi gatera imbere. Turamushimiye kandi Imana kugiye kurwanirira abantu bose bakunda igihugu cyacu kandi bakagihesha umugisha. Natwe duhesheje umugisha supermanage n'imishinga yose arimo kandi duhesheje umugisha iyi fry, iyi breast fry, kugira ngo irusheho kwaguka no gutera imbere mu rwego rukomeye cyane rw'isi. Kandi turingize cyane ngo perezida wacu urushijeho kumurwanirira, ushobora kurwanira abategetsi bose b'iki gihugu, ndetse urwanye imyuka mibi yose irwanya igihugu, urwanye inzara, urwanye urupfu, urwanye imiryango yose idakundwa u Rwanda, wirukane imyuka mibi y'interahamwe, imyuka mibi y'abagizi ba nabi, ibintu byose birwanya u Rwanda biruke ubusa, ibihugu byose duturanye bitwe. Igitangaje, managing director w'iyi company, ngira ngo muramuzi, ni umudamu Imana yagiriye ubuntu. Umudamu yitwa Uwamahoro, ngira ngo muramuzi, araza no kwivuga wenda. Yabaye secretary general wa Ferwafa. Abantu niyo nibwo yahise avuga ati super nange mwemereye kago. Izi ngofero sinari nzi ko zambera gutya. Ariko murabireba n'abantu bambye batabwo ubigiye gutwara cyangwa ugiyendo yambaye. Imeze neza? Sawa. Murisha ikipe niba Rayon Sports niba na PS imbyibuka. Ariko yari amukingiranye n'umuhanga cyane super manager. Akajya amugaburira ubugari n'isombe yonyine ariko tumutera inkunga adafite gaburira umukinnyi kandi agomba kugurisha. Wigeze kuza ukansanga mu ghetto ndyamye uje kunsengera nkubwira intege unsengera nzava aha hantu ebana. Noneho icyo gihe yaraje asanga nakubiswe nanywe amazi, buriya hari ukuntu murabizi, hari ukuntu unywa amazi kugira ngo inda yuzure nibura wumve umunsi wacaho utaza. Noneho amazi buryo uyanywe utana kintu wariye urwara ikizengerera mana umva ikizengerera nk'isesemi narahagurutse gutya eba numva isesemi numva isesemi urabyibuka mpita nkubwira ntacyo ndiho kankwereye nca kwa Gasana kubera ko Gasana yari afite akabutike inyuma nagenda nsanga umwumbati bacuruzaga imyumbati abona ibiki mfata umwumbati mubisi gutya mukubitamo icyuma ndagusisura gutya ndagukota ndangije ngenza amazi ntera pusha ku ndakubwira ntubu ndumva mbaye muzima urabyibuka kiza bahanagurwa amarira n'imibabaro yo muri iyi si uramenye ube maso nawe uwo munsi utazakurimbura hari umunsi uzagera wabyumvise hari umunsi uzagera. Bavandimwe banyamakuru, bavandimwe banyamakuru, uyu munsi nabatumiye ndabashimira ko ubutumire bwanjye mwabwitabiriye. Mbere ya byose ndabanza kubashimira kandi n'abasuhuza batumaranye iminsi tutabonana, ariko kuko turi muri aka kazi ko gushaka ubuzima dukoresheje showbiz tunashimisha abantu, kuko mu bintu bituma umuntu amara imyaka myinshi ni no kunezerwa. Showbiz ni umunezero, showbiz ni ukwishima, showbiz ni ugucuruza, showbiz ni ukumenyana. Ndagira ngo mbabwire abantu babyumve, showbiz ni ukwishima, kunezerwa, ukwishima ni byo, showbiz ni ugucuruza, abantu bacururiza muri showbiz ni akazi. Ni akazi, hari abantu babeshejweho na showbiz ko ni akazi, ariko ni no kumenyana. Ni ukumenyana, abantu bakamenyana, bakarushaho kumenyana, kandi burya iyo mumenyanye neza hari igihe muterana imbere mugafatanya mugatera imbere, kubera ko buriya ngo iniyo fera force, ubumwe ni imbaraga. Ndabashimira rero uyu munsi rero icyaduteranyirije aha mbere yuko njya ku gikorwa nyirizina, ndabanza guha ijambo umukozi w'Imana dusengere. Murabizi yuko ibintu byanjye byose naravuze ngo kugira ngo umuntu atere imbere hari ibintu bitatu. Cya mbere ni Imana,
mana mana cyakabiri ni igihugu yushyigikiwe n'Imana iyi na ku Imana iguhaye umugisha bashyigikirwa n'igihugu igihugu gishyigikira buri muntu wese w'umunyagihugu ukora ibintu byiza byiza bitari mu murongo usenya bitari mu murongo mubi ubangamira abandi upfa kuba gusa ushaka kutera imbere ariko ntawe bibangamiye bitabangamira abandi bitabangamira igihugu ubundi igihugu kirakuzibukirira kikakubwira kiti nzira irera asigaye kikanakurindira ibyawe ushaka kikabirindira umutekano niyo mpamvu mvuga ngo abanze Imana Imana niyo tanga n'igihugu buri gihugu nticyaba Imana itabishaka cya kabiri akaba igihugu cya gatatu hakaba wowe ubwawe ubwawe kuko Imana iravuga ngo tera intambwe imwe nanjye ntere 99 nyereka icyo utangiye nanjye nkigusoreza saba ariko unanakora niba uvuga uti Imana uzambabarire neze jya guhinga hanyuma ugire uhinge usaba Imana uti Imana ibyo nahinze uzambabarire bivemo bizima nzeze kuko watugize igikorwa watangiye nanjye muri showbiz naratangiye nariyangaje nagiye muri uyu mwuga showbiz nka perezida wa showbiz ndabiza ko ntawe ukibihakana none ibyo twashyizeho abantu bashyizeho icyo bita ngo ni full stop ni giyoboye kontra n'indwi uyu ni ya munani murabizi iyi ni kontra ya munani dusinyanye n'abantu bakomeye Breast Fly Agency ariko ngiye kuvuga nako mbere y'uko njya ku gikorwa nyirizina kamanze mu mukozi w'Imana dusengere ubundi tuganire karibu umukozi w'Imana muraho neza munsi turasenga tudahumirije kubera ko ariko nanjye numva umwuka nyoboye nitwa Rivera Pasteur Dieudonné ndabisaba bola Imana ibahe umugisha mbere y'uko nsenga ndavuga ibyo ngiye gusengera ibyo ari byo nk'uko yavuze ibintu bitatu Imana igihugu ndetse no gukora ibyo nihame bidahinduka tugiye gukoresha rero Zaburi ya 20 umurongo waho wa gatanu ndetse n'uwa mbere haranditswe ngo Uwiteka kumvire ku munsi w'amakubano kuw'ibyago izina ry'Imana Yakobo rishyirwe hejuru turashima Imana yashyize hejuru super manager igashyira hejuru igihugu cyacu igashyira hejuru perezida wacu n'abandi bayobozi mu nzego zitandukanye namwe abanyamakuru yari abazamuye murabizi yabagiriye neza iyo ni point ya mbere point ya kabiri ku murongo gatanu ngo Imana igwice umutima wawe ushaka tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe amen tugiye gusenga Imana rero muri ayo magambo muri Zaburi ya 20 twumvishije dushimira ko Imana yaduhaye igihugu cyiza dushimira Imana ko yaduhaye abayobozi beza cyane cyane perezida wa Repubulika wacu tunashima Imana yaduhaye super manager ikaduha n'ibi bikorwa byose Breast Fry Agency ikaba bikora neza umutekano ari wose babazi z'Imana zitujeho twumva rero umunezero ari uwanyu reka rero imbaraga z'Imana zigaragaze muri buri muyobozi wese uri hagati muri twebwe tugiye gusenga Imana nyakubahwa Imana turakuzamuriye icyubahiro kubwa super manager kubw'abana b'abanyarwanda bose agiye gufasha no gushyigikira turagushimiye kubw'imishinga itandukanye iri muri nyubako igiye kwaguka kandi igatera imbere turagushimiye kandi Imana kugiye kurwanirira abantu bose bakunda igihugu cyacu kandi bakagihesha umugisha natwe duhesheje umugisha super manager n'imishinga yose arimo kandi duhesheje umugisha iyi fry iyi breast fry kugira ngo irusheho kwaguka no gutera imbere mu rwego rukomeye cyane rw'isi kandi turingize cyane ngo perezida wacu urushize yo kumurwanirira ushobora kurwanira abategetsi bose b'iki gihugu ndetse urwanya imyuka mibi yose irwanya igihugu urwanya inzara urwanya urupfu urwanya imiryango yose idakundwa u Rwanda wirukane imyuka mibi y'interahamwe imyuka mibi y'abagizi ba nabi ibintu byose birwanya u Rwanda biruka ubusa ibihugu byose duturanye bitwumve kandi bitwubahe ndetse imyuka irwanya u Rwanda yose ijye munsi y'irenge ryacu tuyikandagize turakwakiriye mwami Yesu rero turakwakiriye mwuka wera muri iki gikorwa twakiriye gukora kwawe utangirane natwe kandi usozanye natwe icyubahiro cyawe cyamamare ku banyarwanda ku bayobozi b'igihugu cyacu cyane cyane n'aha hantu turi dusengeye kuri kontra ibiri umugisha mu rwego rw'isi mu izina rya Yesu Kristo amen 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 Aya, akazi karakomeje
vama najya nkuko mubizi amaze kwinjira mu kazi kose zingofero abantu bazifite ni babiri murabizi ni jewe na niyo muri Amerika byo nta ubihakana nabyo abantu barasa guhakana bavuga bati supu bwo nububeshya iyi niyo amaze kuza mu Rwanda cyagihe igiye naho muribuka ko niyo yaje mu Rwanda nkamurusha nkakoresha press conference nayo yakoresha press conference nkamurusha itangazamakuru ryinshi rikaza kuri iki nayikoresheye muri hoteli miri kore nicyo gihe nta ubihakana ahangaha abari bahari nindi wari uhari icyo gihe abari bahari cyagihe mwebwe ndabiyeme very nice ni ukuvuga ngo cyagiye rero niyo nibwo yahise avuga ati super nange mwemereye kado izi ngofero sinari nzi ko zambera gutya ariko murabireba n'abantu bambwiye batabwo ubigiye gutwara cyangwa ujye ugenda uyambaye imeze neza sawa banyamakuru nk'uko mwari mubyumvishije turanza gushimira umukozi w'Imana uyu munsi ni umunsi w'undi w'amateka meza mana yaduhaye igihugu wa mugani w'umukuru w'igihugu ati mana yaduhaye igihugu asigaye dukoresha amahirwe twibesheho uyu munsi rero ni umunsi nasinye kontra munani iyongera kuri za kontra zindi muzi ngo ndavuga Tom Transfers ndavuga Esperanza ndavuga Junior Defensology Center ndavuga Magazine Sports Class ndavuga Power Fix abo bose rero uyu munsi noneho twageze no ku ndege ubundi twajyaga tugendera hasi none ubu tugeze no ku ndege murabizi ko mpagarariye isosiyete y'amamodoka mu Rwanda nkagarara n'isosiyete igura icyo kunywa ki abanyarwanda bakunze Esperanza none ubu ngeze no guhagararira isosiyete y'indege sasa ndavuga abanyarwanda bari hanze n'abatari hanze abashaka gukora ingendo mu buryo bwiza ari abaza mu Rwanda ari n'abajya hanze y'u Rwanda mu bihugu byose ngira ngo murabireba iyi company yitwa Blessed Fly Agency igitangaje managing director w'iyi company ngira ngo muramuzi ni umudamu Imana yagiriye ubuntu umudamu yitwa Uwamahoro ngira ngo muramuzi araza no kwivuga wenda yabaye secretary general wa Ferwafa abantu batari babizi ariko n'abandi benshi barabizi kuko urumva ko ni umudamu iteka wiyangaje gukora nk'uko igihugu cyacu kivuga kiti abadamu bakore kandi barashoboye kandi mujya bibona ko dufite abadamu bari mu myanya myiza y'igihugu kandi banafata imyanzuro ifitiye igihugu akamaro kandi myiza so uyu nguyu niwe managing director w'iyi company Blessed Fly Agency bakagira slogan cyangwa se slogan zinkunda cyane ngo fly with us we value our clients ngo temberana natwe duha agaciro abakiriya bacu temberane nabo ndagushimira managing director ndaza no kuguha umwanya mbere yuko bajya ku bibazo ariko ndababwira ko ni ibintu byiza kubona umudamu nk'uyu ngire ngo serivisi zindi batanga murazirebaho hari nka karento kodesha amamodoka hari visa assistance abantu bashaka amaviza ubwo wowe uraza kubisobanura kuko wenda hari visa zitandukanye cyangwa se hari uburyo bo bazi kuko ibyo ni iby'akazi kabo nk'abatekinisiye ariko gendi brand ambassador mangaragaza ibikorwa hanyuma abatekinisiye bakaza kubyisobanurira ndibaza ko ngire ngo ahura bireba Gwanzu ushaka kujya Gwanzu ni direct Dubai twagiye n'andi hose ikintu ushatse kubabwira rero mbere byose mbonereho no kubwira abanyarwanda no kubwira abantu ejo numvise ijambo mukuru w'igihugu cyacu yavuze ari Kinshasa aravuga ati igitsina gore cyangwa se abadamu abagore abakobwa barashoboye kandi koko muranabireba mbonereho ejo bundi nabonye ni ibintu bibabaje reka mbivuge nicaye ejo bundi nabonye umudamu ngira ngo mwarabikurikiye umudamu umwe bishe muri Suwede biriya bintu ni ibintu biba bigayitse kuko abadamu ni abantu bashoboye kandi ni abantu bafata iyo yiyangaje mu kintu arakora kandi buriya nibo bantu ba mbere bagira ikintu bita trustness so their trust was nabizerwa nagira ngo rero byo byonyine managing director ndagushimira cyane kuba warafashe umwanzuro nk'uyu ukegereza serivisi abantu hari abantu ahangaha Kimironko murabona aho duherereye uraza kuvuga inomero uvuge n'aho duherereye iyi agence iri Kimironko hano hari abantu bajya gukata amatike bikaba ngombwa ko bambuka bakajya ahandi ubundi ibintu bitwara twarabimenyereye ku banyamahanga dukunda kubibona mu masosiyete y'abahinde y'abarabu y'ibindi ngira ngo niko tujye tubibona
ariko umunyarwanda noneho umunyarwanda akazi fata umwanzuro akerekana ko nkuko igihugu gishishikariza abanyarwanda gukora ariko noneho kikavuga kiti umutegarugo rurashoboye eh noneho nawe yaberetse ko yafashe umwanya mwiza ukomeye mu rwego rwa secretary general w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda none ubu ngubu urabona ibyo akora hari nibindi akora byagutse singombwa ko wende ibindi araza kubyivugira kuko ni umuntu mukuru ariko ko abantu batuye haza kibagabaga kimironko kuko kibajya gukata amatike kure reka mbazanira chance agence iranga hafi ya gare ya kimironko ahangaho urabireba opposé na representa kuri iyi ahangaho giti bank ikorera na equity bank abantu bajye banagera bavuga ati turashaka gukatisha amatike ndege nawe araza gutanga inomero direct ndibaza ko ni igikorwa gikomeye no kuri ndagushimira eh ndagushimira kandi umugishura ufite eh umugishura ufite ukunda gusenga cyane nange wabonye ko manazanye n'umukozi w'Imana kugira ngo umukozi w'Imana duheshe umugisha umukozi w'Imana wakoze banyamakuru ndabashimira cyane narababwiye kandi ndabashimira mbashingiye kubashimira kubera ibintu bibiri icya mbere n'ukuntu mwakomeje gukorana nange icya kabiri n'ukuntu muri mwe uko muri aha muri aba banyamakuru mwese nta muntu n'umujya wandika cyangwa wavuga inkuru zanduza igihugu tangaza makuru bundi riba rigomba gukora neza ari kubaka igihugu rigafasha abanyarwanda kumenya igihugu cyabo uko kimeze neza umukuru w'igihugu cyacu ni wavuze ati mujye mukora ariko munavuge muvuge ibikorwa byanyu mubyivugire kuko ni mutabivuga arabazabavuga aha kandi bakabivuga nabi reka rero duhaguruke ngireho nabandi bantu tujye duhaguruka tuvuge ibikorwa byacu twerekane ibikorwa byacu ni byiza urumva abantu kuki abantu babiri batatu bajya hariya bakanavuga n'ibintu bakagoreka ibikorwa byacu kandi natwe tunabara tubwinshi tunashobora no kubivuga kuko binagaragara bo barafinda ariko twebwe turanabigaragaza reka rero tujye tunavuga n'ibikorwa byacu igihugu ni cyiza kubona umutegarugori nk'uyu nguyu ibi muri leta y'ubumwe niho bibaye nta ubundi umunyarwanda kazi yari yarashoboye gukora ibintu nk'ibi ubundi babaga mu bikoniyo bakaba bakubura mu miharuro ariko ubwo ni umunyarwanda kazi afite agence managing direct ubwo none njya kugira inkamo ubwo nuvuge byose ibindi barakwibaza kubashimira mwese niteguye mwitabiriye ubutumire ndashimira umukozi w'Imana nawe waje kuduhesha umugisha ndashimira na bagenzi banjye dukorana umwanya rero ni umunsi mwiza twageneye kuganira namwe mu mazina nitwa Uwamahoro Tarsile Latifa njye umuyobozi mukuru w'iyi agence yitwa Blessed Fly Agency uyu munsi niho twashatse kugaragaza ibyo dukora nk'uko yabivuze iyi agence nyinshi tuzi ko ziri centralize mu mujyi ubwo rero naratekereje ndavuga nti niba serivisi z'imari zose ziri centre za GT Bank ziri kuva Gisimenti hari KCB hari Equity hari GT Bank hari Banque Populaire hari Unguka Bank hari Goshen Finance ndavuga izi serivisi niba zihari abazigana bakenera kwa nabo bashobora kuba bakeneye serivisi kuki se ntavu n'amaguru abakenera serivisi batuye aka karere za Remera Kimironko n'ibi bice byose n'abakorera hafi ariko bakaba bibasaba ko bakora urugendo bajya mu mujyi ndatekereza ndavuga reka ni serivisi nyizane ariko none nzashaka umwanya wo kugira ngo imenyekane ubwo rero ni muri urwo rwego nagira ngo imenyekane abaturage ba Kimironko naho ntuye ni byiza kugira ngo ujya gutera uburezi arabwibanze negereje serivisi mpereye aho ntuye kuko ntabwo twarindira twese ngo abantu bazajya mu mujyi cyangwa hagire undi ujyayo ahubwo nahisemo gutera iya mbere ndavuga iyi serivisi nyizane mba ari njye ubu wa mbere hari abagiye bambaza ati se urabona bizagenda
kimironko ko kuzahazana service ahubwo njye byanteye imbaraga ndavuga none se ntihatagira ubu ufatiye mbere mu kwihazana zizaza gute ndabizi inyuma y'uyu mwanya aba competition zizaba hari abandi bazaza ariko nafashe ya mbere kwegereza ibikorwa izi service aho ntuye ndetse no ku banyarwanda muri rusange batuye hano ibyo ibyo bishigikiriza ko dufite igihugu cya duhaye agaciro nk'umudamu kandi ku mugani gishyigikiye kwiteza imbere kwigirira icyizere kurwanya ubushomeri ugakura amaboko mu mufuka ugatekereza icyatera imbere ugatekereza icyatanga akazi ni muri urwo rwego rero nahisemo gufungura iyi agence ndavuga ngo burya ahari ubushake ubushobozi ntibwabura kandi nanone ntawigira abantu barafatanya niko kuvuga ngo negere umufatanyabikorwa anshakire abandi akorana nabo baze tugaragaze abanyarwanda ibyo dukora hasigaye abanyarwanda babone serivisi ibegereye kandi inoze murakoze niba twababaza mwatubwira byaje bite mwabitekerejeho mute kugira ngo muhitemo super manager nk'ambasaderi benshi bahitamo kandi usobanutse mu byo akora ndetse nk'umuntu uzi kwamamaza neza igitekerezo cyavuyeho cyagiye nkunze ko ubitangiye neza ni urubyiruko arakunzwe afite popularity namwe murebe ukuntu mwagurutse mu kazi icyo rero nk'uko nkeneye ko ibikorwa byanjye bigera kure hashoboka nanjye nahisemo gushaka wa muntu ukurikiranywe kandi uvuga ibintu bihamye kandi ukorana n'inzego ufite reputation ndavuga nti utwakorana utekereza ko super manager amaze gusinya contract menshi ndetse iyi ni nyamurambi ko azakwicira akazi bitewe n'ama contract menshi oya mbere y'uko dusinya ubanza kuvugana n'umuntu kandi hamwe n'ubunyangamugayo nsanzwe muziho numva ntashidikanya ko tuzakorana neza ikibazo mfite ngewe nubwo ndagira ngo tuze gufatanya kujya mufatanya kugisubiza ndashaka kubanza kumenya ubumenyi super manager afite ibyerekeranye n'iby'indege uburyo twagira icyizere ko inshingano muhaye azabasha kuzikora neza ko tuzi neza ko agenda hano akenshi ku butaka n'iyo twumvise ngo yagiye twumva ko hari izindi byiro ariko ndashaka kumenya ubumenyi afite kubyerekeranye n'iby'indege kugira ngo azajye abasha no gusobanura ahayo reka wenda dusubize reka wenda gucana mu mwiza zigezeho neza njyewe icyo nagira ngo mbabwire ntabwo indege njyewe nabisobanuye navuze ngo ntabwo ngire ngo muvunye icyo avuze ndacyumva ntabwo njyewe ndi umutekinisiye njyewe ndi umufatanyabikorwa mu buryo bwo kugaragaza kwamamaza ibikorwa hanyuma hari abatekinisiye baza gusobanura ibikorwa uko bimeze nk'uyu nguyu ni managing director yatangije iyi ngiyi Blessed Fly Agency ni ukuvuga ngo we none ahangaha umbajije ngo uhite icyo kuva kujya guhanzu nangaha njye sinabimenye izo bazita internal affairs izo zizi n'abatekinisiyani zaribo barimo abangaba n'abandi bakozi bakora muri iyi agence ariko njyewe icyo nkora ngaragaza za serivisi zikajya ku itangazamakuru abanyarwanda bose bakazimenya uwaburaga ya serivisi akamenya aho yayishakira ni icyo ngicyo murakoze ushize ubwo yereka gusinya wavuze ko wasinye amadenari uyu munsi wasinye amafaranga ameze urakoze cyane niyo wavugira wongera ngo ukavuga cyane babyumva kugira ngo ukomeze kugubura kuko urabazwa kenshi urakoze cyane amafaranga nasinye nk'uko wabivuze ntabwo ari amadenari noneho amadenari yo n'ubu narayari amadenari yo narayari no gushyira yaranze n'ubu aracyarimo harimo iguriya rya macyariya muri kutu y'imodoka iyo turi butwareho ari rwose nta kibazo kuko amadenari murabizi yo nta wundi uyu na diamond mwarayibonye muri tanzania yaravuze ati ndayamanitse mwarayibonye apositinga avuga ati ndemeye ataye amafaranga nanjye sinari nayabonanye muri umusitari wo mu rwanda amafaranga rero nasinye uyu munsi iyo ni amanyarwanda ariko mu bijyanye n'uko navuze ko ndacyatanga bonisi ntanga n'izi navuze ko nazengurutse igihugu cyose murabyibuka uheruka nashinye miliyoni 25 njye nasangira n'abafana mwarabibonye mwese si ibyo kubeshya njye nasangira n'abafana nagiye icyangugu rusizi nagiye gikongoro ubu ngubu rero hatangiwe intara y'iburasirazuba nabo bagiye kurya kuri aya mafaranga njye ndacya ahantu hose nsangira n'abantu banjye mu bikeya cyangwa mu byinshi imana yampaye ariko ikirenze ni umutima mwiza gutanga si umukire
Je ne sais pas si tu as une performance. Kumwe no wajanga hasi muri zibanke yaba GT bank yaba nuzingi KCB cyangwa Equity ngo babase ngo ari kwahanga mu bitse amafaranga ngara aho ubara kufata bakagufunga batugira igisambo impamvu atabivuga rero niki icyambere ntabwo imana irimo abantu bose ngibanganyisha no muri amerika no muri amerika wa mugani wa colonel Muammar Gaddafi ndoza uri Libya no wabwiye abanyaribya ati mugiye kunyicira bababesha ngo muri amerika abantu bose babaho neza ati cyabwira ko ari hariyo n'indushyize gutanga muri Libya icyo nshatse kuvuga niki imana ninganyisha abantu Hari ubwo ushobora kuvuga ngaha ugasanga abantu bagukundaga bakuvuyeho baravuze bati eh waragiye ugeze cyangwa ubu utanga miliyoni 325 none mu mutara wenda cyangwa kibungo uje kudusangiza miliyoni 2 ubura kukunda urungano iryo rero riba nubwo wavuze ubwi wakoresheje ijambo ryiza riraba ubwi urakoze cyane supano sawe usinya nako twigeretse mu njyana na pasteur ngabusengere cyangwa sengere byo gukorwa iki gitekerezo cyo kuzana pasteur ntabwo sengere cyo cyaje gito Pasteur, yeah. Urabona uyu nguyu buri hari ibintu abantu benshi batari bazi uze gutanga n'intumero zawe uyu nguyu mbivugiye ahangaha uyu mupasiteri niwe wansengeye bwa mbere ntari nagira n'igare hari mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu ndi Kabuga uyu nguyu aranzi ndara kuri matora nkodesha mu cyumba cy'ibihumbi makumyabiri yaransengeye ampesha umugisha ndazamuka nari narabuze nomero ze ejo sinzi ukuntu nabonye nomero ye ndavuga ngo ngwino wongere umene w'umugisha dore uwo wamenyeho dore awungejeje ubu ngubu kandi uzume n'umugisha mu biro muri iyi ndakubwiza ukuri ngo nano pasta babarira uzuvuge ukuntu twabanye ugata wenda ntabivuga abantu bakagira ngo uko naba muribuka nakodeshaga icyumba cy'ibihumbi makumyabiri mbikabuga kwa gasana uretse managing director karagano muse ni umubaza aranzi niyo mpamvu nongeye kuza buriya ntabwo mwabonye ejo bundi hambera mwigeze kubona umukuru w'igihugu cyacu ajya kureba indake yajyaga abamo akomandinga urugamba kugira ngo igihugu kibohore ntimwabibonye aho waboneye umugisha rero ntushobora na gato kwibagirwa ntiwanahareka uharetse cyangwa uhibagiwe waba wabaye impunguzi santi santi komeza utange ubutumwa arakoze cyane sinzi niba ndi bivuge mumbajije wenda hari ibyo byiza cyangwa ntibuvuge ibyansabye ariko twabanye igihe kinini cyane supermanager twamenye mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu twari duhujwe n'uko duturanye ahantu yari atuye hari atuye mama wanjye nubwo atakihatuye supermanager ni umuntu ukunda ababyeyi cyane sinzi ukuntu yamenye na mama wanjye sinzi ukuntu yamenye n'abavandimwe banjye ariko naje gusanga supermanager aziranye n'abashiki banjye umuntu ukunda abantu supermanager ubundi muri rusange kandi akamenya ibyiciro byose by'abanyarwanda amenya abaganga akamenya abanyamasengesho akamenya abacuruzi ni umuntu ubundi muri kariyeri ya supermanager abana n'umuntu yabanje kumenya uwo ari we kuko ntabwo ajya ashaka umuntu umutesha igihe mu bantu rero yamenye kugurisha ikipe niba ari Rayon Sports niba na PSC byibuka ariko yaramukingiranye ni umuhanga cyane supermanager akajya amugaburira ubugari n'isombe yonyine ariko tumutera inkunga adafite agaburira umukinnyi kandi agomba kugurisha nawe ni umuntu afite impano ikomeye nubwo nanjye nagerageje byinshi ariko iyi noneho ndabona ndetse aje akomeye nawe rero supermanager nzamugwa inyuma kuko ari determination umukinnyi yamutunze ibyumweru bitatu nta byo kurya afite kandi niyo amutungisha amasengesho n'ubugari bwe gahunda ni ibintu bishyashya akabazo kamwe kuri urabona ko ibijyanye n'ubundi nayo si turimo niyo gushaka amafaranga ariko nanone n'umuntu wamufashije kugira hava no kugira ahagera biba ari ngombwa kumuha amafaranga ariko amafaranga ashobora gutera ibishuko mwifuza n'iki cyatuma akomeza mu rugo nahoze nyibwira nari nanakikubwiye mu ibanga ryacu ariko ubwo urantanze nifuza yuko supermanager atatandukana n'imana nifuza ko namwe mutatandukana n'imana kuko iyo utandukanye n'imana utandukanye n'igihugu utandukanye n'imana utandukanye n'umuryango umuryango urakura utandukanye n'imana utandukanye n'inshuti cyose abamanaje mu byo yakora byose azakomeze kuzirikana imana nayo iramuzirikana
mani mu umugisha cyo nabongera wenda kandi bazi ni bantu benshi bamubaga so manager bite so manager bite ameze neza arakomeye hari turashaka ko duhimunga turashaka kuvugana nawe inkunga nimwe muretse zaziba harabitekereza mwihangana abantu bashaka gusarura bataratuma nuwahinze arije kumbuta mureke se kumara ngiye kuyabona nabyo nabanga rije mureke nabanga rije nawahake ahubwo yari mu mbere ya kumara mbiza Ya. Sipama nitorongera ho wende kubyo pastor avuze. Ugaruka cyane. Kuba abantu bose baguhita mukabamamariza. Iryo bango kwesha ni irihe ko abenshi bakunze kuvuga ko ngo kugenda barogesha akari burengero akari wowe uzi imbere imbere abandi. Abandi bakaza inyuma. Ndibaza yuko ndibaza ko n'ubu ndabikubwira. Mbarogesha amasengesho. Mbarogesha amasengesho. Uyu yabikubwiye ibanga. Ibanga narindi ibanga ni imana umukuru w'igihugu cyacu buriya yigeze kuvuga ngo gukora ibintu yabwiraga abayobozi bavuga ati mujye mukora ibintu munibuke ko nibyo mukora niyo tutababona ariko imana ibareba imana gukora ikintu ariko utinye n'imana uvuga utari ko si ibintu ndimo gukora ndarya wenda inkunga azabona nahawe kuyobora ndiba mabati ndiba mashaza ndiba iki ndiba byose wenda bagushyize ngo uyobora karere uri meya cyangwa suri ministri uranyereza ariko ibuka wenda ntibigaragaye ariko ibuka ko Imana ihana kandi ngo niyi Imana yutagira ngo ni inkoni isanzwe kora ibintu ariko wubaho uwiteka narakubwiye ngo igihe cyose ukora ibintu byiza uri mu murongo mwiza nkunda kurivuga iryo jambo niyo bitabone ku munsi ariko amaherezo bisoza neza kuko mu cyongereza baravuga ngo nothing has an end nta kitagira iherezo ariko iyo uri mu nzira mbi ntibitera kabiri mwigeze mubona umuntu urama gatatu akora ibibi we wigeze kuza ukansanga mu ghetto ndyamye uje kunsengera mubiri n'ibyo nsengera nzava ahantu ebana noneho icyo gihe yaraje asanga nakubiswe namwe amazi buri hari ukuntu murabizi hari ukuntu unywa amazi kugira ngo inda yuzure nibura wumva umunsi wacaho utaza noneho amazi buri gihe yanywe utana kintu wariye urwara ikizengerera mana wumva ikizengerera n'isesemi narahagurutse gutya ebana wumva isesemi wumva isesemi urabyibuka bitamubwire ntacyo ndibo kankwereye nica kwa gasana kubera ko gasana arafite akabutiki inyuma nagenda nsanga umwumbati bacuruzaga imyumbati abona ibiki mfata umwumbati mubisi gutya ngo kubitamo icyuma ndagushishura gutya ndagukota ndangije ngenza amazi ntera pusha ku ndakubwira ngo ndumva mbaye muzima urabyibuka super karame kiza bahanagurwa marira n'imibabaro yo muri isi uramenye ube maso nawe uwo munsi utazakurimbura hari umunsi hari umunsi uzaye wabyumvise hari umunsi uzagera wa Rwanda Badman mtoto wa Mungu umwana w'Imana umva abantu batagira ibikorwa umukuru w'igihugu cyacu yaravuze ati nukajya uvuga garagaza ibikorwa kuko ibikorwa bisubiza abavuga bo badafite icyo gukora birirwa bagira bate bavuga we don't have to action is speak louder than words les actions parlent beaucoup plus que les quoi les actions Vous êtes. Les actions paraient beaucoup plus que les mots. Oui. Managing director. Azanga ibutsa abantu kontakte zabo harumuntu naho baherereye nuko ahubwo bwo muratugomba cha kwita mugera ku musoro na service batanga na service ok na service cyangwa service batanga byose na kontakte nako service zose batanga sawa murakoze ikiganiro cyiza rwose ndagikunze nkuko mwabibonye hano ni Kimironko mu nyubako yitwa Magnifica House mu nyubako ikoreramo GT Bank na Equity Bank hejuru neza ya Equity Bank ishami rya Kimironko niho dukora niho iyi agence yacu ikorera amazina yawe mwayibonye serivisi ikora ni ziriya amadresse tuboneka kuri telefone 078 8 63 8 65
0 7 8 5 9 6 5 9 6 ni ya Airtel ya 0 7 8 6 8 5 9 6 5 9 6 5 9 6 5 na dufite na email na WhatsApp byose byose byakerekwa kuboneka turaboneka amasaha yose 24/24 ntago dukuraho telefone ukeneye serivisi yacu araduhamagara isaha n'isaha akatubona mu byo dukora biri hari ariko nkuko ari agence de voyage iby'ingenzi ikora cyane n'uwango ducuruza amatike y'indege dukodeshereza abantu mu modoka n'uwango ni serivisi ziri rete.